tubahaye ikaze kuri buri munsi twakira impuhwe z'Imana buri munsi niba ushaka kudukurikira buri munsi jya kuri YouTube wandikemo ijambo buri munsi ushakashake buri munsi ufungure buri munsi ufungure buri munsi ufungurire abandi buri munsi twakira impuhwe z'Imana buri munsi twamamaze impuhwe z'Imana buri munsi Kristo wazutse singizwa aleluya aleluya Yesu wazutse nanjye impuhwe zawe zingeraho buri munsi amen amahoro bana b'Imana kandi pasika nziza twakira impuhwe za Kristo kuri iki cyumweru cya kabiri tariki 11 mata 2021 isomo ryamenye mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa kabiri murongo 32 kugeza kwa 35 imbaga y'abemera yari ifite umutima umwe n'amatwara amwe kandi nta numwe wibwiraga ko icyo atunze ari icye bwite ahubwo byose byari rusange kuri bo nuko intumwa zikomeza guhamya izuka rya nyagasani Yezu n'ububasha bukomeye kandi ubugwaneza bwinshi bwari bubuzuyemo bose koko rero nta mukene wababagamo kuko babaga bafite amasambu cyangwa amazu babigurishaga bakazana ikiguzi cyabyo bakagishyikiriza intumwa nuko bakabisaranganya bakurikije ibyo buri muntu akeneye iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi ni 118 urukundo rwe ruhoraho iteka nimusingize uhora kuko ari umugwaneza kandi urukundo rwe rugahoraho iteka abatinya uhoraho nibabivuge babisubiremo bati urukundo rwe ruhoraho iteka indyo y'uhoraho yari hanukiriye maze indyo y'uhoraho igaragaza ibigwi oya ntabwo nzapfa ahubwo nzaramba maze mpore namamaze ibikorwa by'uhoraho ibuye abubatsi bari barajugunye niryo ryahindutsiwe ry'indemyanzu uhoraho niwe wagennye ko biba bityo maze bagatangaza mu maso yacu ngo uyu munsi uhoraho yigeneye nutubere umunsi w'ibirori n'ibyishimo emera uhoraho emera utange umukiro emera uhoraho emera utange umutsindo urukundo rwe ruhoraho iteka isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa ya mbere ya Yohani umutwe wa gatanu murongo wa mbere kugeza kwa gatandatu nkora mutima zanjye umuntu wese wemera ko Yesu ari Kristo yabyawe n'Imana kandi n'umuntu wese ukunda Imana umubyeyi akunda n'uwabyawe nayo dore icyo tumenyera ko dukunda abana b'Imana nuko dukunda Imana kandi tugakurikiza amategeko yayo dore gukunda Imana icyo ari cyo nuko twakurikiza amategeko yayo kandi amategeko yayo ntavunanye kuko icyabyawe n'Imana cyose gitsinda isi insinzi kandi yaganje isi ni ukwemera kwacu ninde utsinda isi atari uwemera ko Yesu ari umwana w'Imana uwo nyine niwe waje kubw'amazi n'amaraso aba Yesu Kristo yaje atari kubw'amazi yonyine ahubwo kubw'amazi n'amaraso ni roho ubihamya kuko roho nyine ari ukuri iryo ni ijambo ry'Imana nyagasani Yesu nabane namwe amagambo mu ivanje ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 19 kugeza kwa 31 nyuma y'urupfu rwa Yesu kuri uwo munsi wa mbere ku cyumweru nimugoroba inzugi z'abigishwa bari bateraniye zari zikinze bitewe no gutinya abayahudi nuko Yesu agira atya araza ahagarara hagati yabo arababwira ati nimugira amahoro amaze kuvuga atyo abereka ibiganza n'urubavu rwe abigishwa babonye nyagasani ibyishimo birabasaga Yesu yongera kubabwira ati nimugira amahoro nk'uko data yantumye nanjye ndabatumye amaze kuvuga atyo abahuhaho arababwira ati nimwakire roho mutagatifu abo muzakiza ibyaha bazabikizwa abo mutazabikiza bazabigumana Tomasi umwe muri ba 12 witwaga Didimi we ntiyari ari kumwe nabo igihe Yesu aje nuko abandi bigishwa baramubwira bati twabonye nyagasani naho we arababwira ati nintabona mu biganza bye umwenge w'imisumari kandi nidashyira urutoki rwanjye mu mwenge w'imisumari n'ikiganza cyanjye mu rubavu rwe sinzemera hashize iminsi 8 abigishwa nabo bari bikingiranye mu nzu noneho Tomasi ari kumwe nabo Yesu agira atya abahagaze hagati yabo inzugi zikinze arababwira ati nimugira amahoro hanyuma abwira Tomasi ati shyira urutoki rwawe hano urebe n'ibiganza byanjye zana n'ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye maze ureke kuba umuhakanyi ahubwo ube umwemezi Tomasi amusubiza avuga ati nyagasani Imana yanjye Yesu aramubwira ati wemejwe nuko umbonye hahirwa bemera batabanje kwirebera Yesu yongera guha abigishwa be ibindi bimenyetso byinshi
bitanditse muri iki gitabo. Ibi byanditswe ari ukugira ngo mwemere ko Yesu ari Kristo, umwana w'Imana, no kugira ngo nimumwemera mugire ubugingo mu izina rye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristo bavandimwe, Pasika nziza. Yesu Kristo ni muzima, Kristo wazutse naganze mu mitima yacu. Dufashwe n'amasomo y'iki cyumweru cya kabiri cya Pasika, kitwa nanone Dimanche de la Miséricorde Divine, icyumweru cy'impuhwe z'Imana. Turatangarira uburyo Yesu wazutse atugeraho. La disponibilité de Jésus à nous, sa présence parmi nous. Jésus est omniprésent. Yesu abari hose, abari kumwe natwe buri kanya. Rero tujye kuzirikana ku mubiri wuje ikuzo wa Kristo wazutse. Le corps glorieux de Jésus. Uyu mubiri wuje ikuzo wa Kristo ni utuma abera hose icyarimwe, akagera kuri bose, akaba ari hose, akaba ari kumwe natwe igihe cyose. Kabone nubwo twe tutamubona, ariko we abahari. Yesu ntashobora gusiba aho abana b'Imana bateraniye. Uyu mubiri wa Kristo ukavuga umubiri mayobera, le corps mystique, ukaritsiya cyangwa kiliziya, ihuza abemera bose bakunga umwe muri Kristo. Kubera Kristo wazutse, nk'uko amasomo y'uyu munsi adufasha kubizirikanaho. Mu isomo rya mbere, kumvise kiliziya wo mu ntangiriro, l'église primitive. Uko abakristo bari bunze ubumwe, l'unité, ubwo bagize bati, imbaga y'abemera yari ifite umutima umwe n'amatwara amwe. Amen. Ibyo ni byiza rwose. Yesu wazutse akoranyiriza hamwe abana b'Imana batatanye, akababumbira hamwe bakaba umwe. Ni rya jambo ry'Imana rigira riti, aho babiri cyangwa batatu bateraniye banyambaza, mba ndi hagati yabo. Iyo turi hamwe turabavandimwe turi gusenga, nyagasana bari kumwe natwe ako kanya. Iyo turi gukora neza buri gihe, Imana iba iri aho hantu. Ahari urukundo n'umubano, Imana iba ihari. Abakristo ba mbere, nyuma Yesu amaze kuzuka, ubuzima bwabo bwari bushingiye ku nkingi enye z'ingenzi: kumva inyigisho z'intumwa, gushyira hamwe kivandimwe, kumanyurira hamwe umugati n'isengesho. Ni koko bavandimwe, inshuti nyanshuti zisangira akabisi n'agahiye, zigasangira imibabaro n'ibyishimo, zigasangira ubuzima, mbese zigafashanya kuri roho no ku mubiri. Mbese umuntu wese uko yakabaye, dans toute sa personne. Bavandimwe, hari ubwo twibeshya umubiri tukawushyira ukwawo na roho tukayijyana ukwayo. Nyamara umuntu wuzuye agizwe n'umubiri na roho. Iyo kimwe gitandukanye n'ikindi, nibwo wumva ko umuntu yapfuye. L'unité du corps de l'âme. No mu isomo rya kabiri, Yohana aratwibutsa ko Kristo ataje nk'ikimanuka cyangwa nk'ikivejuru cyangwa nk'umuzimu nyine, ahubwo ni Imana yigize umuntu. Le verbe s'est fait chair, l'incarnation. Yohana yagize ati, uwo nyine ni waje kubw'amazi n'amaraso, aba Yesu Kristo. Amen. Bavandimwe, kuba Yesu atwegera akabanza kwishushanya natwe muri kamere yacu nk'umuntu, natwe duhamagariwe kwegera bagenzi bacu tukamanuka, tukabasanga, tukabegera, tukabafasha kuri roho no ku mubiri. Rero natwe bavandimwe, imibiri yacu ihinduka natwe imibiri y'ikuzo igihe cyose turi gukora neza nka Kristo. Ufite umubiri wuje ikuzo ku buryo bw'ikirenga, cyagiye dukwirakwiza urukundo rwa Kristo wazutse, urukundo n'impuhwe by'Imana. Mu isomo rya kabiri, Yohana yagize ati, umuntu wese wemera ko Yesu ari Kristo yabyawe n'Imana, kandi n'umuntu wese ukunda Imana umubyeyi akunda n'uwabyawe nayo. Amen. Ngurwo urukundo, ngizo za mpuhwe z'Imana. Ni koko urukundo ruhamagara impuhwe, n'impuhwe zigahamagara urukundo. Bavandimwe, Yesu aradukunda kubera impuhwe ze. Ntahwema kudusura buri munsi. Aradusura mu ngo zacu, akadusura mu materaniro yacu, akadusura mu mitima yacu, akadusura iwacu buri munsi. Kubera impuhwe n'urukundo adukunda. Turamubona kuri iki cyumweru abonekera intumwa ze ubwo zari ziteranye ari ku cyumweru. Yategeko ry'Imana ryo kubahiriza umunsi w'Imana ku cyumweru abenshi bagiye badohokaho muri korona. Yesu rero akabonekera intumwa ziteranye, ndetse n'ubundi akaza kugaruka kubera impuhwe ze agaruye Tomasi. Dukeka ko Tomasi yari yatanye. Impuhwe za Yesu zikagera kuri Tomasi. Kubera iki? Wa mubiri wuje ikuzo wa Kristo. Bavandimwe, kugira ngo dushobore kumva neza uyu mubiri wuje ikuzo wa Kristo wazutse, tubanze tuzirikane ko ibihe bitatu bya Kiliziya, Pasika, Ascension, Pentecost, ni ibihe bifatanye kandi byunze ubumwe, byabereye rimwe. Bishatse kuvuga ko Yesu akimara kuzuka, ntabwo yari yikinze mu mfuruka za Yeruzalemu yihishe, cyangwa aryamye nko mu Galileya ngo arabikoye iminsi 40 cyangwa 50 yashira ngo abone gusubira mu ijuru, bityo kamera nk'aho ari gukora za sirikirasiyo hafi aho ngaho. Oya, ahubwo Yesu kubonekera abe bikamukundira kandi bikingiranye,
ni wa mubiri wuje kuzo wa Kristo wazutse le corps glorieux de Jésus ressuscité dutangazwe no kuba inzugi n'amadirishya byabaga bikinze bidadiye kubera nyine gutinya abayahudi ariko bajya kubona bakabona Yesu nguyu abari ruhande ese Yesu yanyuraga mu madirishya yanyuraga mu myenge yanyuraga mu bitobore mu babati munsi y'urugi Yesu yaratoboraga oya aha ni wa mubiri wuje kuzo wa Kristo wazutse muri ivanjiri birashimishije bagiye bakoresha amagambo agaragaza nkaho Yesu yazaga nk'umurabyo ako kanya ubwo bagize bati nuko Yesu agira atya araza ahagarara hagati yabo arababwira ati nimugira amahoro amen iryo jambo nimugira amahoro niyo ndamukanywa Kristo Imana ntikangana ntikangata iza buri gihe ihumuriza abana bayo nimuhumure bana b'Imana ese Yesu yajyaga nyura he koko nta utabyibaza ese baba ari ba Yesu benshi batandukanye oya ni Yesu umwe Yesu w'i Nazareti wigize umuntu abyarwa na Bikira Maria muri cyo gihe yakoraga ubutumwe bwo mu batoyi hafi aho Yerusalemu i Nazareti mu Bayisraheli wabo nyine ariko amariye gupfa akazuka ubutumwa bwahise bwagura imbibi ntabwo akiri wa Yerusalemu gusa Abayisraheli bonyine ahubwo abisi yose kubera iki umubiri wuje kuzo wa Kristo wazutse ni wa mubiri utakiziterwa n'inzugi n'amadirishya n'ingufuri z'iselire yewe nta kiwutangatanga nanjye kuvuga ngo nimunyura hose il est omniprésent et omnipotent ashobora byose kandi abera hose icyarimwe hose Yesu arahagera imigabane yose y'isi Yesu arayisura agasura abakristo aho bateraniye agasura ingo zacu agasura by'umwihariko n'imitima yacu kuko nta gikuta cyamukumira cyangwa ngo kimutangire nticyamushobora n'umubiri wuje kuzo wa Kristo nyine cyakora icyo twumvise n'abawukozeho bose umubiri wuje kuzo wa Kristo bamererwa neza ibyishimo birabasaga Yesu akabasura akabona no kubaho ubutumwa ahantu hakuyemo amasakramenti abiri Yesu ahaye intumwa ze sacrament de la réconciliation et de la confirmation isakramento ry'imbabazi no gukomezwa Yesu yagize ati nimwakire roho mutagatifu abo muzakiza ibyaha bazabikizwa abo mutazabikiza bazabigumana ngo ubutumwa bukomeye Yesu azutse aha intumwa ze ubutumwa bw'umusaseridoti kunga abantu n'Imana gukiza ibyaha mu izina rya Yesu Kristo wazutse ibi rero nibyo bitera ibyishimo kukiza nukizwa kuri Yesu nabagirira impuhwe kugirirwa imbabazi na Yesu ntibigira uko bisa murumva ko ubutumwa atari ubwisi n'ubw'ijuru ni nayo mpamvu ababukora nabo baba bahamagariwe kugira uruhare kuri uwo mubiri wuje ikuzo wa Kristo imibiri yabo ikishushanya n'iya Kristo wuje ikuzo umusaseridoti n'undi Kristo alter Christus rero no kwishingikiriza Kristo kugira ngo abashobozi koko kubwabo ntacyo bakwimarira rero muvandimwe ntiwashobora kugera ku bandi mu gihe wo kigundira mu gihe ufite ubugugu mu gihe ufite umubiri w'igisazira w'isoni wuje isoni byumvikana imbaraga ziragabanuka le corps honte bityo icyo gihe ugengwa na runturuntu ukagira isoni birumvikana isuku y'imibiri yacu ni ngombwa mu butumwa ese bavandimwe mwagize ngo ni Thomas wizanye mu ikoraniro kuri kiriya cy'umweru oya nubundi ni Yesu wagiye kumushakashaka iyo yari yagiye bwa butumwa bwa Yesu bwo gushakashaka yazimiye guhuriza hamwe abatanye abatatanye nk'uko twabivuze uyu mubiri wuje ikuzo wa Kristo nta kiwutangira ugera hose no kuri bose Thomas rero Yesu nawe ahise amugeraho ahise agaruka mu bandi nawe asangiye ibyishimo bya Kristo wazutse n'abandi kujya gushakashaka intama yazimiye anabyo mutagatifu Yohani Maria Vianney yavugaga ati si umunyabyaha ushaka Imana ngo ayisabe imbabazi ahubwo ni Imana ubwayo imwirukaho ikanamugarura agahinduka amen urakoze Yohani Maria Vianney mutagatifu ngizo za mpuhwe za Yesu zigera kuri Tomasi zikamugarura mu ikoraniro akagumana n'abandi Yesu nanjye impuhwe zawe nizingereho aho natanye hose ngaruke mu nzira zawe nziza negera abandi dusabane dusangire dususuruke kunga ubumwe n'abavandimwe uduhurize hamwe Yesu wazutse Yesu urakoze kumpumuriza ko ari wowe uza kunshaka njyewe umunyabyaha n'umunyantege nke nagukundira tukajyana ngakira kubera impuhwe zawe Yesu ese twebwe abavandimwe abanyabyaha n'abanyantege nke Yesu aratuzi bihagije ese Yesu yaba dusaba ko imibiri yacu natwe yaba nk'imibiri y'ikuzo ku rwego rwe ngo abandi bajye bagira gutya aho bateraniye babone tubahagaze imbere waba uri nko muri Amerika wajya kumbura amaso ukabona umuvandimwe wawe uri mu Rwanda akwikubiseho mu kanya akwikubiseho nko mu cyumba kandi gikinze nyine uwari mu Burayi ikubise mu iduka ryo mu Burundi uko biri kose bene ibyo bihe ntawe bitatera ubwoba dore ko na Yesu n'abigishwa be bashoboraga kumwikanga ngo nibaringa ngo numuzimu ngo n'ikivejuru ariko yabereka ibimenyetso biranga abafite ubuzima kugenda gufungura kunyeganyega kuvuga kubabara akabereka n'ibikomere byo ko ari bitanu
ibyo bimenyetso byose bikabatera kwemera ndetse no kumwishimira. Kubera iki wa mubiri wuje ikuzo wa Kristo wazutse? Kugira umubiri w'ikuzo Yesu Kristo ashaka kutubwira uyu munsi ntabwo ari ukujya dukanga bagenzi bacu tukabageraho nk'abadukanye ububasha bw'ikuzimu, kwihangishwaho abapfumu, ibivejuru, abazimu, puissance magique. Oya, ahubwo umubiri w'ikuzo Yesu adusaba kugira ni ugushobokera abandi, être disponible aux autres, kuboneka abandi igihe badukeneye, igihe n'imburagihe tukabitangira, tukabafasha, kuba umuntu mwiza buri munsi, umunyamahoro aho unyuze hose, mu byo ukora byose, aho uri hose watera amahoro, bityo ukashobora kugera ku bagukeneye bose, abakene, abarwayi, indembe, abanyantege nke, gusangira n'abashonji, kwitangira abandi igihe n'imburagihe, tukirinda ibituziga, tukirinda ibyaremereza umubiri wacu, tukirinda kuremereza umubiri wacu, bityo tukaba suple, tukagera ku bandi benshi, tukihuta kuko umubiri wuje ikuzo urihuta, dusanganira abandi, tukirinda kunezeza umubiri no kuremereza, hatubasha bw'Imana butaturangiramo, aho gufasha abandi, ahubwo tukarindagira, tukarindagiza n'abandi. Byaba bibabaje, bene uwo mubiri waba ari umubiri honte, le corps honte, umubiri w'isoni nyine. Oya muvandimwe, ntukagire umubiri wuje isoni, ahubwo uzagire umubiri wuje ikuzo, wigana Kristo. Umunsi umwe, umuganga witaga ku barwayi cyane, yarafite ishyaka akitangira abarwayi. Yaranakize cyane mu rugo rwe, yarafite umugore n'abana bameze neza iwabo. Umunsi umwe rero yari kurari zamu ry'abarwayi, nuko bijya kwegera ku mugoroba, umwe mu nshuti ze aza kumureba ngo bajyane mu ikabare ajye kumugurira kamwe. Byumvikane ko batari bagiye gusengera i Yerusalemu, ahubwo bari bagiye gusengera. Nuko bagumiyo, amaze gusinda ntiyabakibuka ko ari we wari kujya kurari zamu ku bitaro. Muri uko gusinda atashyiwe, asanga umugore yagiye mu mahugurwa kubw'akazi yakoraga, ahita gufatira umukozi w'abakoreraga mu rugo, bararyamana muri iryo joro. Abyutse mu gitondo zimaze kumushiramo, yumva afite isoni nyinshi nk'iz'umufuka wuzuye. Ahita yibuka ko atagiye ku izamu, nuko mu kwikura muri uwo mufuka w'izo soni, atangira kugaya umushahara ngo ni mukeya, ngo nibamwongeze. Akabibye amarari gutyo, kugira ngo ataza kugira umubaza ku makosa yaraye akoze, ko yasibye akazi. N'ubundi amaze kugarura ubwenge, aza kwibuka ko aryamanye n'umukozi we. Kubera nyine cya gihe yaje kuryama nijoro bwije, ziri kumubungamo, akayoberwa uburiri bwe, akaryama mu cyumba cy'umukozi. Bya byago bigwira abagabo, hashize iminsi nyine kuko akomeje bwa businzi, ntagire ku kazi igihe, agasiba uko yishakiye, akitwara nabi ku kazi, birumvikana abaje kumwirukana, kuko atagiha serivisi nziza ibitaro, ngo avure abarwayi uko bikwiye. Muri iyo minsi nabwo, wa mukozi we aza amukoza inkuru ko atwite. Ye baba we, abura uko yabigenza. Wa muganga kuyikuramo biramunanira nyine, nubwo yari umuganga, nuko abonye umunaniye kuyikuramo, afata konte y'urugo arayividura, akuraho udufaranga twose twari turiho umugore atabizi nyine, ahungishamo wa mukozi, ajya kumucumbikishiriza hirya kure ngo aho ntawe uzabimenya. Bagumiyo nawe ata urugo atyo. Umugore yanamubaza aho aherereye, akamubeshya ko yagiye gushakisha akazi nyine, dore ko bari bamwirukanye kandi ko azazana nyine amafaranga menshi atunga urugo. Yewe, na n'ubu umugore aracyategereje, ari amafaranga, hari umugabo we. Babyeyi munyumvire, muganga we, mbega wowe, muganga unena abarwayi aba yapfuye, muganga utita ku barwayi uko bikwiye aba yapfuye, aratorongera. Ni nka bya bindi ngo mwarimu utigisha aba umuswa, umukozi udakora aba umunebwe, umukristo utitagatifuza aracupira akaba akavimviri, umubiri we ukaba uw'isoni nyine, akaba umuhakanyi, agatorongera, agahunga, agahunga urugo rwe, agahunga Imana. Niba abandi batakijya mu misa ku cyumweru bakitwaza korona. Korona nayo yaragowe, ibintu byose ngo ni korona, ngo ntufashije umuvandimwe ngo kubera korona, ngo ntugiye gusenga ngo kubera korona. Aha, ngaho noneho uzanavuge ngo sindya none kubera korona. Hari abatagisenga benshi kandi bigishoboka, batagihurira hamwe kandi bigishoboka, ngo korona, ngo korona, ngo korona, ngo yabujije abantu gusenga. Ese mubyeyi, nta mutima ugira? Nta cyumba cy'umutima ugira? Ko ariho Imana iganje? Yezu niho abera icyarimwe. Yezu arahari, ntabwo korona ishobora kumuzitira. Umubiri wa Kristo wuje ikuzo ntabwo korona iwuzitira. Yageze iwawe kare, arahari aragutegereje mu cyumba cyawe. Rero umukristo ufite uburyo bwose wahura na Yezu, utiri gucungira kuri korona cyangwa uyibeshyere. Ese muvandimwe, ko waretse umurimo wawe ugahunga? Muganga we, ko wahagaritse ubutumwa ugahunga kandi ariwo Yezu acungiyeho ngo ukize abarwayi, ngo umuzanire abatannye nka ba Tomasi, abataye ubutumwa, abari kure bose Yezu azabazana anyuze muri wowe, ni wowe Yezu acungiyeho ngo ukize ubuzima bw'abandi. Bavandimwe, impamvu Yezu yapfuye ntaheranwe n'urupfu ni ubutungane, nuko nta cyaha yari afite.
son corps glorieux buri impamvu twapfa ntituzuke ni ibyaha ibyaha birarindagiza bitesha umwanya bitesha igihe kuko ibyaha ari byo bishangura kandi bigashengura corruption le péché nous corrompt ibyaha biradushangura bikadushengura bikadushegesha umubiri wose byumvikane muvandimwe ko yifite ibyaha bitewe n'uburemere bwabyo n'umubare wabyo udatanga service nziza uko bikwiye ibyaha birakuzitira nkuko ubusinzi bwazitira muganga ntaba yajya kuvura abarwayi abarwayi bakaba bashobora no gupfa kwica abandi de façon indirecte ubusambanyi n'ubusambo bugatera muganga gusaha urugo rwe kugira ngo ahishire ya mafuti agasiga urugo hanze bavandimwe ibyaha birakenesha umubiri w'isoni urakenesha umubiri w'isoni ukoze isoni urugo ukambika urugo ubusa ukarusiga hanze ibyaha bitwambika ubusa mu Kristo muvandimwe kuri iki cyumweru cy'impuhwe z'Imana reba rero niba ntaho wambaye ubusa wa mubiri ukawambika ubusa wa mutima nawe ukaremera ubuzima bwawe ukaremererwa n'ibyaha uhora mu nduru mu nzangano kandi atari cyo yeza gushakaho bigeraho nawe ubwawe ugasharira ugasharirira n'abandi byabyaha biremereza umubiri ni ukureba kuri iki cyumweru ukujya ucumurira umubiri wawe ukaremera ukawuvuna uwupakira mu ifumbire y'imyanda none muvandimwe wazukute ko akomeza guhera mu ngarani y'ikuzimu urebe kuri iki cyumweru cy'impuhwe z'Imana aho yagiye utandukanya umubiri na roho maze uve ibuzimu ikuzimu ujye ibuntu nawe wongere ugaruke mu iteraniro hamwe n'abandi wishimane n'abandi muri Yesu Kristo wazutse bityo wumve ko roho n'umubiri bifatanye ngo ubashe gukira neza nk'uko umuhanga Monseigneur Michel Opetit archevêque de Paris yavuze ati l'âme est spécifique à un corps lorsque le Christ vient sauver l'humanité il ne peut sauver que tout l'homme corps et âme urakoze Monseigneur ese wo mu Kristo yeza agarutse ubu ngubu yasanga umubiri wawe ukiri naturel ugifite ukwemera ukimeze nk'uko ayo guhaye muri batisimu nta birungo wagiye ushyiramo umucafu wagiye wihomaho ukihindura umuzungu ku ngufu n'ibindi byinshi waba warakoreye ku mubiri wawe wangiza bya bindi winjizamo biturutse hanze ibipfuko udukingo inshinge udukingirizo w'ikinga umubiri wawe ukawangiza kandi Imana yifashisha mu butumwa ukawugabanyiriza imbaraga ugahinduka umubiri w'isoni ugahinduka umubiri uteye isoni hari abakristu benshi aho kugira imibiri yuje ikuzo nka Kristo yahindutse nyine imibiri y'isoni korhonte ibaze nawe kugira umubiri w'isoni nyine umwaye imibiri y'isoni kubera ubusinzi ubusambanyi ubusambo ibinyoma ubugugu gusahura urugo n'ibigo ukoramo ibinyoma byinshi wagiye upakira mu mubiri wawe n'ibindi byinshi bimwaza imibiri yacu bavandimwe uko indwara zigabanya uburinzi bw'umubiri iminite ni nako ibyaha bimwaza umubiri na roho bikazitura ubutungane n'imigisha y'Imana ugasanga turigundira ntitukigera ku bandi uko bikwiye ngo tubasange nk'uko heza asange intumwa ze ntitukitanga uko bikwiye ntitugitabarana uko bikwiye urukundo rwarakendereye ntitugisenga uko bikwiye inzangano zakwiriye iwacu amacakubiri n'amakimbirane ni iwacu bibarizwa ikimwaro n'igisaho biri kwidegembya iwacu buri munsi ubunebwe bwarakwiriye nta murimo tugikora mbese twaramwaye kugira umubiri usebye icyo gihe guhunga bizaba byegereje n'urupfu yewe ukaba wagushyanga kwiyahura bitabuze kwangara n'indi mivumo myinshi ya sekibi bakristu bavandimwe iki cyumweru cy'impuhwe z'Imana twongere turangamire umubiri w'ikuzo wa Kristo turangamire ibikomere byo kwari bitanu tumukoreho natwe dukize maze imibiri yacu yo ngoro y'Imana Kristo ahindure imibiri y'ikuzo kubera Kristo wazutse amen nkomeje mwese kubifuriza Pasika nziza Imana ibahe imigisha n'amahoro kubw'izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padiri Masumbuko Ladislasi wa Diyoseze ya Cyangugu.